Reka tubasuze kandi tubifurize kugubwa neza mwese mufata umwanya bukagenza mubana natwe muri gahunda z'amakuru atandukanye amakuru bari kuvugwa mu Rwanda mu Burundi ndetse no kwisoza tubagezwa n'andi makuru atandukanye bari kugenda cicikana ndetse navugwa ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye ngusabe wo dukurikiye bwa mbere ure mu save video kandi kuri buti tukura ukore subscribe maze uyongere mu muryango mugari w'abana natwe muri gahunda z'amakuru ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye tugenda tubagezaho amahoro y'Imana n'imigisha bikomeze bibane namwe yitwa Kabayizi Fridaus akaba rero umukobwa uvuga ko yatewe inda n'uwihore ijambo wamenyekanye muri sinema nyarwanda nka Ndimbati akaba hari ibyo yatangaje bishobora kuba ari inkuru nziza kuri uyu Ndimbati ufungiwe muri gereza ya Nyarugenge akurikiranweho ibyaha byo gusambanya umwana ndetse no kumuha ibisindisha nibyo tugiye kugaruka tubabwire iyi nkuru ishobora kuba ari nziza kuri Ndimbati bitewe n'ibyo Kabahizi Fridaus akaba yabitangaje nyuma yuko kuwa mbere ku itariki ya 28 Werurwe 2022 nibwo hasomwe urubanza rwa uwihore Jambosco uzwi nka Ndimbati akurikiranwe cyacyo gusindisha no gusambanya umwana w'umukobwa utarageze imyaka y'ubukure ni isomwa ryabereye ryabaye ku itariki ya 28 Werurwe 2022 nyuma yiburana kwifungwa n'ifungurwa ry'agateganyo ryari ryabaye kwa gatatu ku itariki ya 23 Werurwe 2022 hari ku isaha ya 5:45 nibwo umucamanza yinjiye mu cyumba cyagombaga gusomerwamo urubanza urukiko rukaba rwaravuze ko rwasuzumye ubuhamya bw'umutangabuhamya ifishi y'ikingirwa ry'uyu mukobwa ndetse n'ibyavuzwe n'uwakorewe icyaha maze urukiko rusanga hari impamvu zikomeye zituma Ndimbati akurikiranwa afunze inyuma yo gusoma uko iburanisha ryagenze umucamanza akaba yarasomye umwanzuro urukiko rwafashe nyuma yo gusesengura ibyavuzwe n'impande zombi umucamanza akaba yaravuze ko hari ibyashingiweho bihagije bituma Ndimbati akurikiranwaho icyaha cyo guhohotera umwana ukiri muto bijyanye rero n'ibyatangajwe n'uwakorewe icyaha ndetse n'umutangabuhamya urukiko rukaba rwarasanze hari impamvu zikomeye zishingirwaho rwemeza ko yasambanyije umwana ku itariki ya 20 hagati y'itariki ya 24 na 25 ukuboza 2019 aho kuba ku itariki ya 2 Mutarama 2022 we yemera urukiko icyo gihe rwategetse ko uwihore Jean-Bosco Mustafa afungwa by'agateganyo iminsi 30 ni mu gihe Maître Bayisabe Irene René waruri muri batatu bunganira mu mategeko uwihore Jean-Bosco ko uzwi nka Ndimbati amaze kumva umwanzuro urukiko rwafashe aho rwari rwafashe icyemezo cyo gufunga iminsi 30 y'agateganyo yahise ahamya ko bagiye kujurira aho yagize ati nibyo urukiko rwari herere rufata icyemezo ariko amahirwe amategeko aha uregwa uregwa iminsi 3 yo kujurira ntegereje ko bashyiramo imyanzuro nyisome mpite njurira kuko harimo ibyo twasabaga urukiko rutaduhaye Maître Bayisaba akaba yaravuze ko hari byinshi butemeye mu isoma ry'urubanza bityo ko mu gihe baba babonye icyemezo cy'urukiko basoma dosiye bakayisesengura bityo bakabona aho bahera bajurira Maître Bayisaba akaba yarayishuye ko icyo gihe yishuye ko umukiriya we Ndimbati arwariye muri kasho nubwo uburwayi bwe butaramenyekana aho Maître Bayisabe yavuze ko ku cyumweru ku itariki ya 27 Werurwe 2022 yasuye umukiriya we amubwira ko arwaye icyakora batari bamenya uburwayi bwamufashe aho yagize ati ku cyumweru naramusuye turaganira ambwira ko yumva arwaye ubu nibwo ngiye kumusura mubwire icyemezo urukiko rwafashe akaba ari ibyatangajwe n'uyu wunganira Ndimbati mu mategeko inkuru rero nzizi hari kugeza ubu ngubu cyangwa se inkuru ikomeje kugenda igaruka ndetse abantu benshi bakomeje kuvuga ko ishobora kuba ari inkuru nziza kuri Ndimbati nuko uyu mukobwa Kabayizi Fridaus uvuga ko yabyaranye impanga na uwihore Jean-Bosco Mustafa uzwi nka Ndimbati muri sinema nyarwanda yatangaje ko yiteguye kumusabira imbabazi agafungurwa Ndimbati kugeza ubu ngubu rero akaba afungiye muri gereza ya Nyarugenge aho kurikiranwe ho
n'ubushinjacyaha ibyaha birimo gusambanya uyu mwana w'umukobwa no kumuha ibisindisha kugira ngo amusambanye n'ibyaha uyu mugabo ashinjwa gukora mu myaka irenga ibiri ubwo yasambanyaga uyu mukobwa bivuga ko yari afite imyaka 17 y'amavuko akamutsinda yavutsemo impanga z'abakobwa babiri mu minsi ishize nibwo yitabaga urukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge akaba yaravuze ko yamusanze ku muhanda akamugura nk'izindi ndaya zose akaba hizi mu kiganiro mu minsi ishize yagiranye na YouTube channel imwe yo mu Rwanda akaba yaravuze ko nyuma yo gutanga ikirego yumvaga ko Ndimbati atazafungwa aho yagize ati narinzi ko wenda niba yaranze kugira icyo yayibwira nk'umugabo ko wenda leta yazabimubwira ntabwo narinzi ko bahita bamufata ngo bamufunge uyu mugore akaba yaravuze ko kuba Ndimbati afunzwe nta nyungu abifitemo bityo akaba yiteguye kumusabira imbabazi agafungurwa mu gihe cyose yaba yemeye kuzamufasha kurera abana babyaranye aho yagize ati nge rwose nzamusabira imbabazi mvuge nti Ndimbati naze hanze ndumva mbyiteguye none se ko hari inyungu none se hari inyungu mbifitemo kuba yafungwa njya mwitangaza makuru ntabwo nashakaga ko afungwa nashakaga ko bamfasha akampa indezo z'abana ibi rero akaba ari ibyatangajwe n'uyu kabahizi Fridausi Ndimbati akaba aheruka kubwira urukiko ko kabahizi yahisemo gushaka kumuharabika no kumusiga icyasha nyuma yo gushukwa n'umwe mu banyamakuru bamwijeje ko bazamushakira abaterankunga bamuha amafaranga yavuze ko yatawe muri yombi asanzwe yita kubana be ndetse na nyina akamwishyurira inzu yabagamo uyu mugore cyakora icyo yasabaga icyo gihe yavugaga ko ashaka ko abana be bitabwaho ndetse na ubwe akabasha kwitabwaho uyu mugore akaba yarasabye abamutuka bamushinja ubugome no gushaka guharabika Ndimbati kubihagarika kuko ibyo yavuze kwari ukuri cyane ko we n'abana be bari babayeho mu buzima bubi ibi rero akaba ari ibyatangajwe na kabahizi Fridausi aho yavuze ko yiteguye gusabira imbabazi Ndimbati nubwo kugeza ubu ngubu dukurikije ibyo amategeko ateganya umuntu yagejejwe mu bushinjacyaha habasigaye cyangwa se abagomba gukurikizwa amategeko ikeretse niba wenda ibyo uyu kabahizi Fridausi yavuze cyangwa se ibyo yatanze mu bugenzacyaha yaba agiye kwisubiraho naho ubundi icyaha iyo cyamaze kuregerwa urukiko kiba kigomba gukurikiranwa nk'uko amategeko abiteganya ibi rero tukaba tubivuze nyuma yuko kabahizi Fridausi avuga ko yiteguye gusabira Ndimbati imbabazi akaba ari uku nguku fashe tuzakomeza tubakurikiranire ibyidosiye ya Ndimbati tuzagenda tubagezo update zose ndetse n'andi makuru kuri iki kibazo ndetse tukazagenda tubabwira uko bizaba byifashe wicyo usabwa nta kindi rero musi ya video kandi kuri buti tukura ukore subscribe maze yongere mu muryango mugari w'abana natwe muri gahunda z'amakuru ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye tugenda tubagezaho nkwibutse ko tubagezaho amakuru bari kuvugwa mu Rwanda mu Burundi ndetse no ku isi hose twabagezaho n'andi makuru atandukanye abari kugenda cucikana ndetse navugwa ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye amahoro y'Imana n'imigisha bibane namwe turabakunda cyane.